badukurikira kuri izo mbuga nkoranyambaga mwese ndagira ngo mbakire nkuko dukunze kubigenza buri munsi wose dutangizanya isengesho. Reka dusengane nawe hanyuma dutangize ikiganiro cyacu cy'isaha y'agaciro. Uwiteka Mana ikomeye, Imana y'ubuntu, Imana y'imbaraga, nongeye kugushima data ku mugoroba mwiza, nongeye kugushima ku munsi mwiza waduhaye ndetse twabanye nawe. Iyi ni ya saha uduheramo agaciro, iyi ni ya saha utwibutsa ko turaba agaciro, iyi ni ya saha iruta andi masaha yose twiriwemo, iyi ni ya saha irengeje ibitekerezo by'abantu, isaha y'agaciro, isaha twongererwaho iminsi yo kubaho, isaha twongererwa ubumenyi n'ubwenge, isaha twongera guhabwa amavuta arenze, isaha twongera kwibutswa ibyiza byawe, isaha twongera kugirana ubusabane nawe, isaha twumva ijwi ryawe, isaha iyo mu mugoroba mu mafu ya nimugoroba ho usura ubwoko bwawe, isaha yawe. Ndasaba Mana ngo wemere uyu mwanya mpinduke igikoresho cyawe, cyangwa se mpinduke umukozi wawe, mpinduke umwana wawe, mpinduka akanwa kawe, mpinduka amaboko yawe, mpinduka ururimi rwawe, mvuga ururimi rwawe, ntekereze ibiri mu mutima wawe. Umuntu wese nganira nawe uyu mugoroba, unyumva wese abashe guhabwa umugisha. Ndagushima kugira neza. Reka Mwami Yesu muri kuganira ijambo ryawe, ibyo tuvuga byose uduha umugisha. Icyubahiro kibi cyawe mu izina rya Yesu Kristo umwami wacu. Amen. Murakoze cyane kuri isaha y'agaciro. Mbere yuko dutangira inyigisho zacu, ndibuze kubigisha uyu munsi, hanyuma nze no gusengera ibyifuzo abantu bafite. Ariko mbere gatoya ndagira ngo mbibutse ko mu kwezi kwa gatanu itariki 16 kugeza ku itariki 26 dufite urugendo muri Israel. Ni urugendo rukomeye cyane, tuzaba tugiyeyo kuko Israel izaba irimo yizihiza imyaka 70 ibaye igihugu. Babonye ubwigenge bwabo itariki 14 z'ukwezi kwa gatanu 1948. Hareshye gusa imyaka 3 bavuye mu itsembatsemba aricyo bita Holocaust, bari bamaze gupfa hafi 6 miliyoni y'abayuda ku isi. Icyo gihe rero abasore bariho b'abayuda baravuga ati ibindi bishoboka, tugomba kugira gakondo tukagira iwacu. Abasore bato barimo bitwa ba Bene Gurion, ba Moshe Dayan n'abandi barahaguruka ati no, tugomba kurwanira ubwigenge bwacu. Uko niko barwaniye ubwigenge muri 48, maze kurwanira ubwigenge bwabo ahitwa Tel Aviv. Tel Aviv ni ruhande rw'agace bita Yopa. Abakunze kujya muri Israeli, Yopa hari icyo bibabwiye. Yopa uzaze tujyane nawe, aho niho Yona yuririye ubwato ahunga ajya Itarushishi. Itarushishi ni mu bice bya Silice cyangwa se no mu bice bya Espanye mu Buraya. Aho hose yarahahungiye, rero yurira ubwato Yopa. Aho niho nanone Petero yarari kwa Simoni umucuzi, aryamye saa sita abona ishuka iva mu ijuru, yari yuzuyemo ibikoko byose bitaribwa. Imana iramubwira ngo nabibaga birye, arabyanga, atabavuga ati ndi umuyuda sinshobora kurya ibyanduye. Ariko Imana iramubwira ngo ntukite ibi idahumanye ibihumanye, ngo kuko ibyo Imana itise ibihumanye we ufite ububasha bwo kubihumanya cyangwa se kubyita ibihumanye. Nanone aho ngaho niho umugore witwa Dorcas ariwe Tabita yabashiye kuzuka kubera imirimo ye myiza yakoraga. Petero amusengeye yarapfuye arazuka. Ni muri ako gace rero aho ngaho babashije kuproklama icyo bita independence yabo, basaba igihugu, bavuga ko igihugu cyabo gihawe ubwigenge. Aho rero abo tuzajyana muri Israeli tuzagira umwanya wo guca muri iyo nzu yabo ndangamurage cyangwa se musée aho hantu bavuze, kuko tuzaba tuhari imyaka 70 yuzuye. Nzabajyana ahantu heke. Reka gatoya gusa mbereka aho tuzaca hamwe nabo tuzaba turi kumwe nabo. Yesu ashimwe cyane bwoko bw'Imana. Umwaka wa 2018 mu kwezi kwa gatanu turabategurira urugendo rujya muri Israel. Uru rugendo rufite umwihariko
kuko Israel iraba yujuje imyaka 70 ari igihugu. Ku itariki 14 z'ukwezi kwa gatanu mu mwaka w'igihumbi 1948 hari yashyize gusa imyaka 3 abisirayeli bavuye mu itsembatsemba bari bavuyemo Holocaust mu Budage ndetse no mu bindi bihugu bitandukanye by'isi nka Pologne ariyo Poland ndetse no hirya no hino. Rero ni ikintu gikomeye cyane imyaka 70 ifite ikivuze muri Bibiliya. Imyaka 70 igihe cyose ku Bisirayeli yasobanuraga ikintu. Iyo tubona Yeremiya abahanurira ko bazaba mu mahanga i Babiloni, nanone yongeye kubabwira ko nyuma y'imyaka 70 bazagaruka bagataha iwabo, ko ari cyo gihe uburetwa buzarangira cyangwa se ubunyagano. Rero iyi myaka 70 ifite ikintu gikomeye cyane muri Israel, harimo ubusobanuro buhambaye. Ubusobanuro buhambaye rero ni ubusobanuro bugaragaza kubohoka cyangwa se kwinjira mu rundi rwego, kwimuka kwa icyo twita kwimuka mu cyongereza ni shift, cyangwa se kuva ahantu abantu bajya ahandi. Hari ukwimuka kw'amasezerano ya Israel ariko kandi n'isi. Ikindi nanone gitangaje kandi kitari gisanzwe nuko kuri iyo tariki 14 z'ukwezi kwa gatanu ambasade ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika izimukira i Yerusalemu. Ibyo bifite icyo bivuze. Abo tuzajyana Israel tuba turi kumwe muri icyo gihe, muri ayo matariki nzagerageza kubibasobanuriraho tugeze hariya. Mbere na mbere umunsi wacu wa mbere wo kugira aho tujya naho tureba, tuzaba turi i Tel Aviv, aho tuzajya kureba inzu ndangamurage aho Israeli yaboneye ubwigenge. Yarimo abasore bato kandi bakeya cyane bari biyemeje guhindura amateka no guhindura Palestine ikaba Israeli cyangwa se Cisjordanie. Abo basore bari barangajwe n'icyo gihe witwaga Ben Gurion, hanyuma baza guhabwa gukora mu buryo babonye ubwigenge bwabo. Aho rero tuzahatinda gatoya, tuhasengere, tunaganire, tubabwire n'amateka ahambaye ndetse cyane cyane n'icyo bisobanuye mu buryo bw'umwuka n'ibi bihe Israeli micamo n'isi yose. Urugendo rwacu naho ruzahera, hanyuma tuzenguruke rero Bibiliya yose duhereye mu isezerano rya kera dukomereza no mu isezerano rishya. Mu isezerano rya kera tuzareba ahantu hatandukanye, tuzareba Abisirayeli bava mu Giputa aho binjiriye ku nyanja itukura aho bita Ezion Giber ari mu bice bya Elate. Nanone tuzareba aho Hagari na Ishmael babaye mu butayu bw'Iparani igihe Abrahamu na Sara bari bamaze kubasenda. Ibyo bice byose tuzabicamo, turebe Berisheba aho Abrahamu yabaye, aho yakoranye igihango na Abimeleki, aho niho Isaka yavukiye, aho niho nanone Yakobo na Esau bavukiye. Ibyo bice byose tuzabireba, turebe ni Hebroni aho bahambwe, aho Yakobo yahambwe n'umugore we Leya, aho Abrahamu yahambwe na Sara, aho Isaka yahambwe na Rebeka. Ibyo bice by'Hebroni kera hitwaga Kiriyate Aruba igihe cyaba Kalebu igihe bahafashe. Ibyo bice byose tuzabireba, ubwo butayu bw'Iparani bw'Inisi, ndetse tuzareba no mu kibaya cya Ela aho Goliyati yarwaniye na Dawudi akamunesha akoresheje akabuye gato. Ibyo bice byose tuzabicamo ni Betshemesh aho isanduka ry'isezerano ryaciye, hanyuma bakarijyana rikajya gucumbika kwa Obed-Edom muri zamukira Isiyoni. Icyo gihe rero tuzinjira mu murwa Yerusalemu aho Abrahamu yahuye na Melkisedeki icyo gihe cya kera umwami w'i Salemu. Tuzahabona ahitwaga Iyebusi n'igihome Dawudi yahinduye akacita Ikisiyoni. Munsi yaho aho iyo ukomeje ni Igihoni, aho ibice by'Igihoni ukamanuka nanone mu kibaya cya Kidroni aho Shemayi yambutse ubuzima bwe bukaba burarangiye kuko Salomo yari yaramubwiye ngo nahambuka azagira ikibazo. Ikindi kintu gitangaje tuzabona urwibutso, umunara ukomeye Abusalomu yishiriyeho urwibutso rw'ubuzima bwe.
ibyo bice tuzabibona. Hanyuma mu isezerano rishya tuzakomeza tureba aho Yesu yaciye n'abigishwa be, tuzaje i Galilaya iyo bita y'abanyamahanga, tuzakomereza mu murwa we aho bita ngo ni umudugudu we ariho Kaperinaumu. Aho niho hari ibiro nkuru ya Yesu cyangwa se headquarter kwa Petero na nyirabukwe aho bari batuye. Aho tuzakomeza tureba hitwa Itabga na ahantu Yesu yicaje abantu, abagore n'abagabo n'abana, akabagaburira 5,000 bigahaga batabaryemwo abagore n'abana. Tuzakomeza nanone tubone aho Yesu yigishije abigishwa be rya jambo muri Matayo 5 rivuga ngo hahirwa. Tuzazamuka tujye ku rutare aho Yesu yabwiye abigishwa be ngo banyitande, bahita Paniyase cyangwa se Kaisariya ya Filipo. Muri ibyo bice tuzagerageza kubona impamvu Yesu yavuze ngo azubaka itorero aho imiryango y'ikuzimu itazashobora cyangwa itazanyeganyeza. Tuzacana Kaisariya Maritima aho Herode Antipa yaratuye, yakubiswe n'Imana agapfa akagwa hasi, murabyibuka. Aho nanone niho Paul yafungiwe imyaka 2. Aho ni naho Cornelio yaratuye, Petero amubwira ubutumwa. Tuzaba tuvuye i Yopa, hanyuma dukomeza iyo nzira yose tujya i Kaisariya ya Maritima kwa Cornelio, hahandi Petero yanyuze agiye kubwiriza ubutumwa. Cornelius avuye Yopa kuzura Dorcas, ndetse yabaga mu nzu ya Simoni w'umuhazi warutuye iruhande rw'inyanja. Aho nyine tuzahabona n'icyambu Yona yahungiyemo agita Rushishi, urufi rukamugarura rukamusubiza i Ninewi muri Irake ya none. Aho niho Yona yagiye kuvuga ubutumwa igihe cye. Bibiliya tuzagerageza kwizenguruka, mbabwiye ku ncamake mbabikiye aho bita Igolgota, aho tuzabona umwami wacu Yesu Kristo yabambiwe, iruhande rwe hari imva. Iyo mva na niyo munsi irarangaye. Yesu ni muzima. Uzabureba hakurya yawe umusozi wa Elayono, ndetse no kuri cya gikuta kireba iburengerazuba aho ubwiza bw'Imana bwari buri isa no kuri isezerano, aho ryabaga mu nzu nini muri rwa rusengero rwa Salomo. Ariko wibuke ko tuzaba twakiye i Getsemani, aho intimba zacu zose n'imibabaro yacu yose tuzayisiga. Muri make ibyo bice tuzagerageza kubicamo n'ibindi ntavuze byose, ariko aho hose tuzagenda tuhakandagiza ibirenge byacu kandi tuhasengera. Imana ibaho umugisha, Imana ibagiriye neza, kandi Imana ibafashe. Karibu mu rugendo rwacu. Imana ibakomeze. Murakoze cyane ababashije gukurikira urugendo mu ncamake rwa Israel. Ndabararikira rero ku itariki 16 kugeza kuri 26 ko tuzajyana namwe Israel ababishoboye. Ukeneye ibisobanuro uraza gukurikira inimero zikurikira 0788594930 cyangwa se 0788302756. Reka nsubiremo ku bari kuri radio authentique badashobora kureba kuri televiziyo, ni 0788594930 cyangwa se 0788302756. Bashobora kuguha ibisobanuro abifuza kujyana nanjye hariya i Yerusalemu ndetse na Israeli. Reka mbabwire icyiza cyo kujyana nanjye, ntabwo ari ibanga, nuko iyo tujyanye nawe bitandukanye nuko iyo ugiye muri Israeli ujyana n'abayobozi cyangwa se abayobora, abagide, abo twita abagide b'abanyamahanga cyangwa se b'abayuda baba bahari. Akenshi ntibaba basobanukiwe neza Bibiliya no kumenya ahantu ariho hose. Ariko iyo njyanye nawe dukora ibintu bitatu: nkwereka igice, kuko Imana yampaye gusobanukirwa Israeli ndayizi hafi yose, kuva mu majyaruguru ahitwa Idani ukazagera Elate ariho Ezioni Gibe, ndayizi yose mu mutwe. Imana yarayimpaye ima gusobanukirwa udusozi twaho n'ibibaya byaho. Ikindi nkubwira bari bahatuye igihe cya kera igihe cya Aburahamu, n'igihe cy'abuzukuruza be bagarutse, igihe cya Yakobo, n'igihe cya Yoshua abambukije
nshobora kukubwira kwa Dana aho bari batuye, nkakubwira ko kwa Nafutali bari batuye, nshobora kukwereka akakubwira ati aha hari hatuye abo kwa Efurayimu, iyi ni imisozi yo kwa Efurayimu. Biriya byose ndabikwereka, nkakwereka umujyi wa Elate, iyo ni inyanja itukura Abisirayeli bambukiyemo, ubwo ni ubutayu bw'Iparani. Aho hose ndahakwereka ukabasha gusobanukirwa mu by'ukuri Isirayeli. Ikindi nanone cyiza cyo kujyana nanjye muri urwo rugendo nuko ukandagira muri Bibiliya, ugenda usobanukirwa, ngenda ngubwira buri icyanditswaho cyandikiwe, nkakubwira ku rugero iyo tugeze mu kibaya, ni urugero cya Yezreeli, bita nkubwira ibyabaye aho mu kibaya cya Yezreeli. Niho Debora yatangiriye urugamba. Mu kibaya cya Yezreeli hari akagezi Gidiyoni yanyweshemo abantu 300 amazi. Mu kibaya cya Yezreeli aho niho hari akagezi Kishoni Eliya yiciyemo abahanuzi 450 binyoma. Mu kibaya cya Yezreeli aho niho zakwerekaho inzu y'umushunamikazi yarari, aho Elisa yaryamaga, bari baramwubakiye akazu ko hejuru. Nzakubwira nanone aho Dawudi yari yarakuye wa mukobwa witwa Abishagi mu busaza bwe, wabashaga kumwubikira kugira ngo atabasha kugira imbeho. Muri make mu kibaya cya Yezreeli nzakwereka Magedone icyo ari cyo, ndetse n'agasozi ka Megido aho intambara izabera izarwanya abera hamwe n'Imana. Icyo ni ikibaya cyose nshobora kuzakubwira cyitwa Yezreeli, aho Ahabu yarari. Muri icyo gihe Ahabu yiruka, ariko umwuka w'Imana ugafata Eliya ariruka aramutanga amujya imbere. Ibyo byose nubasha kujyana nanjye muri urugendo, ndakubwiza ukuri usobanukirwa Bibiliya cyane cyane ukayumva. Niyo uyisomye uhita ubona mu mutwe aho hantu ahariho. Icyo nicyo cyiza cyo kujyana nanjye. Icya gatatu cyo kujyana nanjye nuko twiga nanone intambara y'umwuka. Tugenda dusengera kiriya gihugu, tukibohoza, tukibohorera Kristo, kuko turizera ko mu minsi itari mike Kristo agiye kugaruka, azongera gukandagiza ibirenge bye kuri uriya musozi wa Elayono. Uriya musozi aho yabwiye abigishwa be, abamarayika babwiye abigishwa ngo uko mumureba azamuka agenda, ngo niko azongera kumanuka aho hantu. Ibyo byose rero dutegereje umwami w'abami ko azongera gukandagiza ibirenge bye muri kiriya gihugu. Yesu ntaze rero utarahakandagira. Ndizere ko tuzabana nawe aho hantu. Okay, inshuti bavandimwe, kwari kubakumbuza Isirayeli no kubabwira iby'urugendo rwa Isirayeli. Reka muri make rero nganire namwe ijambo ry'uyu mugoroba Imana yanshyize ku mutima, nifuza kuganiriza wewe turi kumwe uyu mwanya. Matayo ibice 8 ku murongo wa 16 no ku murongo wa 17. Nimugoroba bamuzanira abantu benshi batewe n'amadayimoni, yirukanisha abadayimoni itegeko gusa, akiza abari barwaye bose, kugira ngo ibyavuzwe n'umuhanuzi Yesaya bisohore ngo ubwe niwe watwaraga ubumuga bwacu akikorera n'indwara zacu. Uyu ni Yesu. Aha yari hehe? Umva kandi nongere nkwibutse, aha yari Kaperinaumu. Ibi yabikora i Kaperinaumu. I Kaperinaumu niho hari biro ya Yesu. Kaperinaumu bayita ngo ni umujyi we, cyangwa se iwabo, his own town, cyangwa se his own city, umudugudu we, sa propre patrie. Aho niho Yesu yari yarashyizeho headquarter ye, niho yakoreraga umurimo. Bawita Kaperinaumu, nukuvuga ngo ni umudugudu wa Naumu, Kaperinaumu. Aho i Kaperinaumu rero hari inzu ya Yesu, ariko yari inzu ya Petero, yari yaramuhaye, babanagamo nawe na nyirabukwe wa Petero, harimo biro yabo. Muribuka umuntu bamanuye mu gisenge hejuru, bagakora igisenge bakamumanuraho umuntu ahetswe n'abantu batatu, bakamumanura hasi, hari muri biro ya Yesu niho bamumanuriye. Ariyo yari inzu ya Petero, ni iruhande rw'inyanja i Galilaya. Abo tukunze kujyana nabo nkunze kubereka iyo nzu na biro ya Yesu aho yari iri. Aha rero niho bamuzaniye abarwayi muri uwo mugoroba i Kaperinaumu. Mu mugoroba uhageze bamuzanira abantu benshi batewe n'abadayimoni. Ndagira ngo mu by'ukuri nkubwire ko abadayimoni babaho. Hari abantu batemera ko Satani abaho, hari n'abatemera ko Imana ibaho. Ariko kandi bigatangaza, hari abemera ko Satani ibaho ntibemere ko Imana ibaho. Bakemera ko hari ibintu barota bibi, hari ibintu bahuye nabyo bibi, ngo ariko iyo Mana sinumva neza. Ariko bagaterekera bakajya no kuraguza,
kubwira imizimu cyangwa se imyuka ya base na basekuru ngo ibavugire ariko bagahakana Imana, nyamara bagaterekera kandi bakajya gukora ibintu by'ubupfumu no kuraguza n'ibindi. Icyo ni ikigaragaza ko Satani ahari, kandi iyo Satani rero ariho cyangwa se aba hari ahantu runaka, biba bigaragaza ko n'Imana iri iruhande rwayo. Uko umucyo ubaho ni nako n'ijoro ribaho, uko umuvumo ubaho ni nako n'umugisha ubaho. Imana itanga umucyo, itanga umugisha, Satani atanga umuvumo, akazana umwijima. Rero abadayimoni barahaba. Abadayimoni ni bande? Abadayimoni mbere na mbere ko bitwa abadayimoni, ni abantu barabamarayika mbere mu ijuru, bari bararemwe n'Imana. Na Satani ubwe icyo gihe yari ataritwa Satani, kuko izina Satani ni izina ry'ikigiriki risobanura ngo umurimbuzi, ariko izina yagiraga mbere yuko ahinduka Satani murimbuzi yitwaga Luciferi. Luciferi byavaga mu ijambo rivuga ngo inyenyeri yo mu ruturuturu, cyangwa se umucyo waka cyane. Rero urumva ko Luciferi avuye mu ijuru atangiye kugoma, ashaka kurwanya Imana n'abamarayika b'Imana, hagize igice cya kane cy'abamarayika baramukurikira Luciferi, baragoma, bashaka gutera kudeta mu ijuru. Bibiliya iravuga ngo ariko ngo ahabo ntiyaba hakibonetse. Satani Imana iramumanura, imukubita hasi, agwa mu isi. Kuva icyo gihe Satani rero, abo bamarayika yamanukanye nabo nibo bitwa abadayimoni. Abadayimoni na imyuka y'abamarayika bigometse ku Mana, bagakurikira Satani, bagakurikira umurimbuzi. Uwo niwe rero Satani tuvuga n'abadayimoni. Abadayimoni rero akazi kabo ni iki? Ni ugutoteza abantu, ni ukubateza indwara, ni ukubateza ubumuga, ni ugutuma badatera imbere, ni uguteza ibyabo ibibazo, bagateza inzu zabo ibibazo, imirima yabo ibibazo, inka zabo ibibazo. Waba utwaye imodoka, abadayimoni bagashaka kugonga. Waba abana bawe biga neza, abadayimoni bakabarangaza ntibagire ubwenge ku ishuri. Waba ndetse ubanye neza n'umugore wawe n'umugabo wawe, bakabasopanya imitwe mukarara murwana ijoro ryose. Abadayimoni akazi kabo bakora ni ukuza kwangiza ikintu cyose kiguhesha amahoro, ikintu cyose kikunezeza, ikintu cyose gituma wishima, ikintu cyose gituma ugubwa neza, ikintu cyose gituma ubaho amahoro. Abadayimoni ntibakishimiye. Dayimoni ashobora kuguherekeza muri bisi wambaye akambaro keza gusa, agatuma wicara ahantu hari umusumari, wa musumari ugashwanyaguza umwenda wawe. Wasohoka abantu bose bakabona wa mwenda washwanyaguritse. Uwo ni dayimoni. Dayimoni arabikora. Dayimoni ashobora kukwibagiza ibintu wagombaga gukora byiza kandi bikwinjiriza ubutunzi bwinshi, akakurangaza. Wagera ahantu wagombaga kugera ugasanga imiryango yakinzwe, abantu bigendeye, kandi ariho wari washize umutima wawe. Dayimoni ashobora kukurangaza mu rugo rwawe, wagomba kujya gukora interview ku kazi kawe, witeguye kujya ku kazi gukora interview, kandi ari akazi bakubwiye ngo uzakabona, ufite kabisa icyizere, wifitiye icyizere, wifite n'icyizere abagukoresha kuko bakuzi, wifite n'icyizere, recommandation wahawe na reference ufite, ariko akakurangaza uwo munsi, ukajyayo wakererewe, interview yarangiye. Yewe hari n'ubwo ushobora gufata imodoka udafite iyawe, cyangwa se ukinjira muri bisi cyangwa ugafata taxi, wagera mu nzira pine igatoboka, ugategereza ko bayikora, icyo gihe ukabura n'icyakujyanayo, ukagerayo byarangiye. Izo ni imbaraga za Satani akorera mu badayimoni. Abadayimoni rero babaho, mu badayimoni barakora, nta kintu badakora kugira ngo baduteshe umutwe. Dayimoni ashobora kukuremera intambara itahari, akakwemeza ko ari intambara, akakwemeza ko abantu bakwanga, akakwemeza ko uriya muntu arimo kuvuga nabi, akakwemeza ko uriya muntu yaguciye inyuma, akakwemeza ko uriya muntu yakugiriye nabi. Dayimoni arabishoboye ibyo ngibyo kugirira nabi muri ubwo buryo, hanyuma ugata umutwe. Warangiza guta umutwe ukavuga ibitavugwa, ukibasira abantu, ukarwanya abantu, ugatuka abantu, ukagira ibintu byose. Kubera iki? Dayimoni. Dayimoni arakora cyane. Dayimoni ntareba ngo warize amashuri dayimoni wize arayazi. Icyongereza cyiza dayimoni arakivuga neza, igifaransa cyiza dayimoni arakivuga neza, ikinyarwanda gisukuye dayimoni arakivuga neza, ndetse n'amaverisiyo muri Bibiliya dayimoni aravuga neza, aranayazi, ndetse ngo anatinya n'Imana agahinda umushyitsi. Rero dayimoni nta kintu uzi, niba mukanga ngo ndi umu intellectuel, ngewe ibya dayimoni simbyemera. Niwe utuma utemera ko anabaho, niwe utuma utemera ko akora n'iyo mirimo.
aragenda akagufata ubwonko akabwubikira akabuzamo umwijima, yarangiza ngo no biriya bavuga biriya ni ibinyoma, biriya birirwa babeshya abantu, ibintu byose ukabigira ibinyoma, n'ukuri ukagugira ibinyoma, ukaguhindura ikinyoma, n'abantu bavugisha ukuri ukabahindura abanyabinyoma, n'abavuga ijambo ry'Imana ukabagira abanyabinyoma. Ibintu byose iyo ni dayimoni ikorera mu mitima y'abantu, yafashe ubwenge n'ubwonko bw'abantu abumvisha mu by'ukuri ko ibyo bakora atari byo. Ibyo rero Bibiliya iravuga ngo umugoroba ugeze Yesu ari Kaperinawumu, ngo bamuzanira abantu benshi batewe n'abadayimoni. Dayimoni nk'uko nabivuze ashobora kukuboha akagufata, abantu bose ukabanesha, bagufungisha imigozi ikomeye ukayisenya, ukayicagagura nk'umugwegwe uhuye n'umuriro. Ufite imbaraga nyinshi cyane kuko dayimoni yaziguhaye. Abo bantu rero nibo bazanywe imbere ya Yesu, abari bafite dayimoni mu bitekerezo, abari bafite dayimoni mu buzima, abari bafite dayimoni mu mazu yabo, abari bafite dayimoni za nyabingi navuga uyu munsi, ziriya zirigwa zitera abantu, zimenagura abantu, abo bose ngo umugoroba ugeze babazanira Yesu. Oh, haleluya. Ndagira ngo muri uyu mwanya ikibazo waba ufite giterwa na dayimoni, ikibazo waba ufite giterwa na Satani, ikibazo waba ufite giterwa n'umwanzi. Reka nkubwire ikintu gitangaje. Ushobora kuba ufite ikibazo runaka cy'ubuhumyi, noneho kwa muganga bakakubwira ngo no, imitsi yawe y'amaso, de nerf oculaire, nerf z'amaso yawe, nerves zijyanye n'amaso yawe, bakakubwira ngo hari ukuntu umutsi wagoramye gatoya, none uwo mutsi ni utuma utareba neza. Ariko kubazi ijambo ry'Imana n'abasoma Bibiliya bo bakakubwira ngo ni dayimoni yicaye kuri uwo mutsi kugira ngo umeruke, cyangwa se ni dayimoni yatumye uwo mutsi usa naho utakiri ku murongo, bakakuvura bigacamo cyangwa ntibicemo. Akenshi ibyananiye abaganga, akenshi ibyananiye abana b'abantu, haba hakenewe izindi mbaraga zisumba, haba hakenewe izindi mbaraga ziruta izo. Bibiliya iravuga ngo bamuzanira abantu batewe n'abadayimoni, yirukanisha abadayimoni itegeko gusa. Matayo 8:15, yirukanisha abadayimoni itegeko gusa. Uzi icyo Yesu yavuze? Yesu ntiyigeze negose ngo dayimoni wambabariye ukareka uwo mwana, wambabariye rwose ukava muri uwo mwana ko ari imfubyi, ariko dayimoni rwose uwo mugore n'umupfakazi wamugiriye impuhwe, ariko dayimoni we ntubona kuriya muntu rwose yaragize iminsi ashonje, none n'umurima we urawonesheje, n'ibibazo afite byose dayimoni we. Dayimoni ntagirirwa impuhwe, arategekwa. Itegeko rivuga ngo sohoka, genda, murekure, muvemo, va mu mutwe we, va mu bwenge bwe, va mu bitekerezo bye, va mu mazu ye, va mu kazi ke, va mu cyumba cye, va mu itorero rye, va muri poroje ze, va mu nzozi ze, va mu bana be, va mu mugore we, va mu mugabo we. N'itegeko Yesu yakoresheje. Itegeko Yesu arakoresha itegeko uyu mwanya iyo urimo nkurikira, niba hari imirimo ya dayimoni mu nzu yawe, niba hari imirimo ya dayimoni mu kazi kawe, niba hari imirimo ya dayimoni mu cyumba cyawe, niba hari imirimo ya dayimoni mu mirima yawe, niba hari imirimo ya dayimoni mu nka zawe, niba hari imirimo ya dayimoni mu mufuka wawe, muri konte zawe, niba hari imirimo ya dayimoni muri proje zawe, ndategetse mu izina rya Yesu, uko Yesu yabigenye ngo yarategetse, nanjye nicaye kuri televiziyo authentique no kuri radio authentique, ndategetse ngo soka. Soka dayimoni, ndagutegetse murekure, soka mu izina rya Yesu. Yesu yakoresheje itegeko, Yesu yakoresheje ijambo. Umuzimu, amadayimoni ava mu bantu. Iyo mizimu igukurikirana ya karande y'iwanyu, iyo mizimu urota ukabona abapfuye bagaruka, ukabona imizimu yabiza, imyuka yabiza, ikakubwira ngo ejo hazapfa umuntu, koko ejo agapfa. Mu nzozi zawe ukarota impanuka yabaye muri bene wanyu, ejo bikaba. Ndategeka
itegeko rya Yesu Kristo yakoresheje yikwirukana abadayimoni ngo soka, va muri urwo rugo, va muri uwo murimo, mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Ngo yakoresheje itegeko baragenda, yakoresheje itegeko barasohoka, yakoresheje itegeko ayo madayimoni yose aragenda. Bibiliya yavuga mu gitabo cya Zaburi ngo Uwiteka Imana yawe ngo irategetse ngo ugire imbaraga. Ton Dieu ordonne que tu sois puissant. Imana yawe ngo irategetse ngo ugire imbaraga. Wa mugabo we, wa mugore we, wa muhungu we, wa mukobwa we, gira imbaraga kugira ngo wirukane iyo myuka. Ton Dieu ordonne que tu sois puissant. Imana yawe irategetse ngo gira imbaraga. Gira imbaraga zo kubwira icyo kibazo ngo nikigende. Habwa imbaraga zo kubwira iyo ngorane ngo nigende. Habwa imbaraga zo kubwira iyo miryango ngo nikinguke. Habwa imbaraga zo kubwira iyo mashuri ngo nacemo neza. Habwa imbaraga zo kubwira umugabo wawe ngo nave mu businzi. Habwa imbaraga zo kubwira umugore wawe ngo nave mu buraya. Habwa imbaraga zo kubwira abana bawe ngo nibave mu rumogi. Habwa izo mbaraga zo gutegeka iyo myuka ibakontrola, itegeka imitwe yabo, ibitekerezo byabo, ubuzima bwabo, imibereho yabo, imigenzereze yabo, nisoke mu izina rya Yesu. Soka rekura mu izina rya Yesu, mu izina rya Yesu. Ndakoresha autorite ya Yesu yambaye, ndakoresha ububasha Yesu yambaye, ndakoresha imbaraga Yesu yambaye kukubwira wowe dayimoni wafashe uyu mwana w'umukobwa imyaka myinshi akaba atajya mu mihango, ndakubwira ngo murekure mu izina rya Yesu. Dayimoni wafashe umwana w'umukobwa nawe akaba agira imihango ya buri munsi, ndategeka ngo hagarika. Dayimoni wafashe umwana w'umuhungu, uyu mugabo akaba afite ikibazo, akaba adashobora mu nzu ye kuba umugabo uko bikwiriye mu cyumba cye, mu izina rya Yesu ndategetse murekure, soka. Dayimoni w'inyatsi, igihe cyose muri uyu muryango babashe kubona amafaranga, babashe guhembwa, ikibazo kikaza cyayatwara, bakongera gusubira mu myenda, bagatangira kwiguriza ku itariki ya kabiri baraye bahembwe ku itariki ya mbere. Wanyatsiwe, winjira ukica icyuma cy'imodoka gihenze, umushahara wose ukajyayo, ugateza indwara abana, amafaranga yashira abana bagakira, ugateza impanuka, inzu yawe imodoka ikayitembaho, icyo gihe ugahera mu myenda. Imanza zikavuka iwanyu nyinshi, abapfa bagapfa, abavuka bakavuka, abakora amakwe bagakora, ya mafaranga yose ukayatwara. Inyatsi zikaza. Dayimoni ndagutegeka ngo va muri gestion y'uru rugo, va muri management yawe mu izina rya Yesu. Jesus, shimwe Yesu, haleluya. Ngo Yesu yirukana dayimoni, yirukana abadayimoni akoresheje itegeko, akoresheje itegeko. Amen, amen. Ngo akiza abarwayi, nako akiza abari barwaye bose. Hari indwara zimwe zizanwa n'umwanda, izindi ndwara zikazanwa n'ubuyobe, izindi ndwara zikazanwa no kutabasha kurya neza ibihagije, cyangwa se gufata ibiryo bitarimo intungamubiri nyinshi. Hakaba n'izindi ndwara zizanwa nuko iwanyu bazivukanye nawe ukazikuriramo, cyangwa se zikaca mu maraso yawe, izo twita ngo ni indwara za karande cyangwa se imivumo ya karande. Hari izindi ndwara zizanwa na dayimoni, indwara zisanzwe zimwe zisaba kwirinda, zisaba kwirinda. Ushobora kuba ufite umwanda, uwo mwanda ukazakuviramo indwara, ariko iyo uwo mwanda utawuciyemo izo ndwara zirakira. Ushobora kuba nanone kandi urya ibiryo birimo ibinure byinshi, cyangwa se ibiryo birimo isukari nyinshi, bikagutera indwara y'isukari, bikagutera umubyibuho munini, umutima wawe ugatera bigoye,
amavuta menshi atari meza akinjira mu mitsi yawe, amaraso ntabashe gutambuka neza. Ibyo byose bikagutera indwara y'umutima, y'isukari, indwara y'amaraso, umuvuduko w'amaraso, tension, hypertension, hypotension. Izo ndwara zo zikaza kuko umuntu atirinze. Icyo gihe izo ndwara zirahari, hari ubwo bazivura, ariko cyane cyane iyo umuntu yabashe kuzirinda hakiri kare. Gusa iyi ndwara imaze kwinjira mu muntu, dayimoni araza akakwihebesha, dayimoni araza akakuburabuza, akaguteza ibibazo, nawe agaprofita uwo muryango, akinjira muri iryo rembo ryinjiye kugira ngo akubuze amahoro. Hari izindi ndwara rero zizanwa na Satani. Satani ashobora kwinjira mu buzima bwawe, dayimoni akakuvuna igufa, ugatsikamira kandi utari ubyiteguye, cyangwa se ukumva uhagaze igufwa rirakira. Satani ashobora kwinjira mu buzima bwawe akabwira igipfamatwi, akakwambura guhumurirwa, agatuma utavuga. Izo ni indwara zose zitegwa na Satani. Uko zaba zitwa zose rero, zaba ari izizanye, ari izizanywe n'umuntu, ari izizanywe na Satani, Yesu azifitiye igisubizo. Bibiliya iravuga ngo bamuzanira abarwayi barwaye indwara zose arabakiza. Iri jambo riranezeza cyane. Yesu yaje gukiza uburyo bubiri. Yaje gukiza ibyaha byari byaramunze roho zacu, imitima yacu. Ibyo byaha bikuzaho amaraso ye. Nanone kandi indwara zacu ngo azikuzaho kubambwa ku musaraba mu mubiri we, azishira mu mubiri we, yikorera ubumuga bwacu, yikorera indwara zacu. Izo yazishizeho. Agakiza twagahawe na Yesu no gukira indwara tubihabwa na Yesu. Uko Yesu akiza indwara, ni nako akiza n'ubuzima n'ubugingo. Uko Yesu akiza roho y'umuntu, ni nako akiza umubiri we. Ntuzizere gusa ngo ariko ngo yampaye agakiza ariko indwara ndiyayikiza. No, imbaraga Yesu akoresha n'icyamuzanye kuri iyi si ni ukugira ngo agukize. Umva uko birivuga ngo Yesu yakijije abantu abadayimoni abirukanisha itegeko, ngo akiza abari barwaye bose, ngo kugira ngo ibyavuzwe n'umuhanuzi Yesaya bisohore. Bivuga ngo ubwe niwe watwaraga ubumuga bwacu, akikorera n'indwara zacu. Ku musaraba Yesu yatwaye ubumuga bwacu. Ku musaraba Yesu yikoreye indwara zacu. Ku musaraba Yesu yikoreye ibituvunye byose. Ku musaraba Yesu yikoreye indwara n'ibyuririzi byazo. Yikoreye ubumuga bwacu bwose. Yikoreye igisa n'indwara. Ni umugisha ukomeye cyane. Ntiyikoreye gusa ibyaha byacu byonyine, ngo ahubwo yikoreye n'indwara. Ndagira ngo uyu munsi, uyu mugoroba, cyangwa se mu gitondo iwanyu, cyangwa se ku manywa y'ihangu aho uri hose, cyangwa se mu gicuku aho uri mukurikira televiziyo na radio Authentique, nkwibutira ijambo rimwe ngo ibibazo byawe byose Yesu yarabitwaye. Ari ibijyanye n'abadayimoni, ari ibijyanye n'indwara, ari ibijyanye n'ibyaha, nicyo cyamuzanye. Yaje kubikuraho, yaje kubyirukana, yaje kuduha imbaraga. Yesu yaje kudukomeza, Yesu yaje kudushigikira, Yesu yaje kuduha ububasha bundi. Ndagusaba muri uyu mwanya ngo witegure, urebe ibibazo ufite, indwara ufite, niba ari abadayimoni, niba ari ikibazo cyose ufite gituma ibintu byawe bidacamo, gituma umubiri wawe uhora utameze neza, gituma urugo rwawe rutameze neza, gituma n'akazi kawe katameze neza, ndetse n'inzozi zawe zidacamo, n'iyerekwa ryawe, ndetse n'imishinga utangiye yose ikagupfana. Ibyo byose ndagira ngo ubyandike ubu nyine, cyangwa se ubishyire ku rutonde. Ngiye gusengana nawe, mu kanya nsengana nawe, ndizera ko Imana ikora ibitangaza, kandi uzaduha ubuhamya. Uzaduha ubuhamya bw'iby'Imana yakoze, uzaduha ubuhamya bw'iby'Imana yakoze ku buzima bwawe. Haleluya. Ndagira ngo nkwibutse ko mbere y'uko umuganga yinjira muri biro yawe cyangwa se mu rugo rwawe ngo ajye kukuvura, hari icyo ubanza gukora. Uramukingurira kandi ukemera ko akuvura. Nawe rero Yesu nk'umuganga ukeneye gukiza icyo kibazo cyawe n'ingorane zawe, hari icyo ngusaba. Banza umukingurire umutima wawe yinjire muri wowe.
ninjira mu bugingo bwawe hari ikiba, ninjira mu buzima bwawe arabona kukuvura. Rero wewe wamaze kwakira Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe, ndagira ngo ugire kwizera guhagije. Umwanya turi busengane nawe wizere ko Yesu akugirira neza. Wewe utarakizwa, urimo nkurikira kuri radio, unkurikira kuri televiziyo, ndagusaba muri uyu mwanya ngo duce bugufi nawe wakire Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wawe, ubashe gukizwa. Niba turi kumwe nawe utarakizwa ariko wifuza gukizwa, ngo Yesu agukorere ibitangaza, aguhindure ubuzima, subira muri iri sengesho. Subiramo uvuga ngo mwami Yesu, ndi umunyabyaha, ndaje imbere yawe, ungirire ubuntu. Maze kumva ijambo ryawe rimbwira ko wikoreye ibyaha byanjye, wikora n'ubumuga bwanjye n'indwara zanjye ku musaraba. None ndaje uyu mwanya umbabarire ibyaha nakoze byose, ubyibagirwe. Uyu munsi nemeye kugendera mu buzima bushya. Uyu munsi nemeye kugendana nawe, kwegura ubuzima bwanjye bwose ndabuguhaye. Injira muri njye, utegeke, ubu umwami, ubu umukiza w'ubugingo bwanjye. Sinzongere kwitegeka, tegekwe nawe. Urakoze kumbabariye, urakoze kungiza umuntu wifuza, urakoze kumbohoye. Icyubahiro kibi cyawe mu izina ryawe Yesu, amen. Ubu rero umaze gukingura umutima wawe, Yesu yinjiye, agiye kukuvura. Rero agiye kuvura iyo mizimu yakomereye nabi, agiye kuvura izo ndwara zikumereye nabi, agiye kuvura niyo mivumo yakarandi iva hejuru cyane ku bisekuruza byawe, uhereye ku bisekuruza byo hejuru kugeza kuri generation ya 4 ndetse n'ibindi byose bishobora kurengaho. Yesu afite imbaraga zikomeye, ishobora kubikora. Tugiye gusengana nawe. Ikibazo cyawe cyose ugishire hariya imbere y'Imana. Mbere yuko utegura ibibazo byawe cyangwa se urimo ubishira ku murongo tubisengere, hari abanditse ibyifuzo byabo bake bifuza ko tubasengera. Abo banditse ibyifuzo byabo ko tubasengera, ndagira ngo tubashe gufata akanya tubasengere. Reka dusome ibyifuzo bimwe baduhaye. Aravuga ngo nitwa Peter Muhayimana, nkunda ibiganiro byanyu, ndasaba ngo Imana ije ibaha imbaraga. Ndumva Peter anyifuriza nanjye imbaraga. Urakoze kunsengera nawe Peter, ndakiriye nanjye iryo sengesho ry'imbaraga, koko ndazikeneye. Uwitwa Claude aravuga ngo mwiriwe Apostle, nitwa Claude, ndabasaba ngo munsengere Imana inyongerera ubwenge n'ubumenyi. Ndabasaba ngo munyaturireho nandi magambo mushaka. Ndabakunda cyane, na Zion Temple Gatenga yatubereye umugisha cyane. Uwo ni Claude. Claude arasaba ngo Imana imwongerera ubwenge n'ubumenyi. Claude, habwa ubwenge n'ubumenyi. Mu kanya gato ubwonja gusengera ubwenge n'ubumenyi, nawe wizere ko buhawe, ariko ntaranabisengera, mu izina rya Yesu buhabwe ubwo bwenge. Undi nawe yitwa Mutoni. Mutoni aravuga ngo Yesu ashimwe, mfite ibyifuzo, munsengere mbone akazi, ububyutse ku mugabo wanjye. Ndasaba imbaraga umwana wanjye akurire mu bwiza bw'Imana, ayoborwe n'ubwenge bw'Imana. Uwiteka nkureho igisuzuguriro, muri make munsengere urugo rwanjye ruyoborwe n'Imana. Uwiteka abahe umugisha, ntuye kumuhima. Urakoze Mutoni kuri iki cyifuzo utugejejeho cyo gusaba ngo Imana ibashe kuguha akazi, kandi za n'ububyutse mu rugo rwawe, umugabo n'abana bahabwa izo mbaraga, muyoborwe n'Imana, bahabwa ubwenge bw'Imana. Mutoni, ndagira ngo nkubwire ko
Imana yumvishe iri sengesho, habwa ububyutse, habwa akazi, ndetse n'abana bawe bahabwe umugisha. Urakoze Mutoni hariya ku Muhima. Yesu ashimwe. Nitwa Peace, mumfashe munsengere nzabone akazi. Kumugisha. Murakoze. Urakoze cyane Peace, turagusabiye mu izina rya Yesu ubone ako kazi kumugisha, kuko hari akazi k'umuvumo uvuze neza. Hari ujya mu kazi ugasanga kamuteje ibibazo, ariko hari ujya mu kazi kakamubera umugisha. Habwa akazi rero kumugisha Peace. Nitwa Isabelle, mfite icyifuzo. Ndashaka icyubahiro cy'Imana kucyambara aho mba hose, ndetse n'ubudahangarwa bwayo, ubwenge kurutaho, gukingurirwa umuryango mugari ungeza kuri destination. Murakoze, be blessed. Isabelle, icyubahiro cy'Imana nigikuzeho, nucyambare. Imana nigusukeho ubudahangarwa bwayo nk'uko bivuze, kandi Imana iguhe ubwenge buruta ubwo wari ufite. Ikindi ni gukingurira umuryango uyu mwanya mu izina rya Yesu. Isabelle, byakire muri uyu mwanya, ndabyatuye nk'umugaragu n'umukozi w'Imana. Muraho, nitwa Nyabitanga Alice, mfite icyifuzo. Iyo nkunze umuhungu turatandukana, kandi nta mpamvu. Nasabaga ngo mumfashe mu masengesho, muri make ndashaka umugabo. Murakoze. Nyirabitanga cyangwa se Nyabitanga Alice, pole sana. Ndagukuraho uwo muvumo wa karande n'iza dayimoni navugaga, ukunda n'umuhungu ejo zikamwongorera, cyangwa se bakagusukaho ikintu gikunukira wewe kinuka, yakubwira bakumva uramuhumurira nabi akagenda. Simvuze guhumura nabi mu buryo bw'umubiri, mu buryo bw'umwuka agahita agenda. Abo bahungu rero mukundana bwacyo bakakudeseva bakagenda. Ndasaba uyu munsi ngo umuhungu uzabona tazongere kugenda, azabe ari uwawe. Bihoreraho bose Alice, Imana igiye kukwibuka. Abagiye bababarire, abagiye bari barakubeshye cyangwa se barakwemereye, ndagusaba ngo ubabarire, kuko hari ikindi cyiza ugiye kubona. Urakoze Nyabitanga, Imana iguhurugo. Yesu ashimwe. Apostle, ndabaza, turiya tugofero mwambara muri Israeli tumeze nk'utw'aba Islamu dusobanura iki? Murakoze. Ni Theo Igikondo. Theo, we si icyifuzo ni ukumenya kariya kagofero. Kariya kagofero hari icyo abatamzi bambaraga bita ngo ni turbane. Rero iyo abantu bagiye hariya hera na hera, tushobora kuhinjira utakambaye. Ni itegeko rya Israeli, itegeko ry'idini rya Judaisme. Kariya kagofero barakambaraga n'abatamzi kuva kera, bakita ngo ni turbane cyangwa se turba, ikintu kiri mu mutwe ariko gafashe. Ni nako abatamzi nkaba Aroni bashiraga mu mutwe. Rero uyu munsi ntiwasenga muri Israeli utagashize mu mutwe. Ni itegeko ry'igihugu kandi ni itegeko ry'abajya hariya. Niba wabonye tukambaye, nuko twari tugiye ku gisika cya Salomo iburengerazuba, aho Salomo yari yarubatse ya nzu hareba iburengerazuba ahera hahera. Rero dukora kuri cya gikuta tugasenga. Tiwahajya utambaye. N'abadamu iyo bagiye ku gikuta kiri mu ruhande rwacu rw'iburyo, kuko ntitwinjira hamwe n'abadamu, bahaciyemo kabiri, hari aho abagabo n'abadamu. Abadamu iyo bagiye nabo baritwikira. Niko bimeze, ni umuco wa Bayuda ndetse n'itegeko rya Israeli ku bakerarugendo bose bajya hariya. Ndizera kubyumvishe Theo Igikondo. Mwiriwe neza, nashaka kubaza Apotre, mbega gukiza indwara no kubohora abantu ni ingabire cyangwa ni ingabire yahawe abantu bose bakiriye umwami Yesu? Ni gute umuntu yi activa muri we? Urakoze cyane. Nubwo utambwiye izina ryawe, ubundi wagombye kumbwira izina ryawe kugira ngo nkuvuge mu izina. Gusa iyo numva ijambo ingabire, ndumva ko ushobora kuba uri umurundi, kuko mu Kinyarwanda ni impano, mu Kirundi ni ingabire. Icyo ubajije, ubundi gukiza indwara ni impano, ariko nanone iyo urimo ukora umurimo w'Imana
hari aho imana iyiguha kubera impamvu runaka aho uri. Iyo udafite iyo mpano, hari abantu barwaye, hari ubwo imana iyiguha kugira ngo ubagirire neza, kuko icyazanye Yesu ari kugira abantu bose neza. Ariko impano yo gukiza indwara ni muri za mpano 9 dusanga mu gitabo cy'Abikorintho ba mbere. Mu mpano 9 harimo gukiza indwara, harimo gukora ibitangaza, harimo no kwizera, harimo kuvuga mu ndimi, harimo gusobanura indimi, no kumenya, harimo no kurobanura imyuka, harimo impano yo kugira ijambo ry'ubwenge, hari n'impano ndetse yo guhabwa ubumenyi. Izo ni impano 9. Iyo mpano rero yo gukiza indwara irimo. Gusa kubera urukundo rw'Imana no kubera imbabazi z'Imana, iyo uri ahantu udafite iyo mpano ukabwiriza abantu kandi bababaye, Imana igucishamo uwo mwanya ikagukoresha ukabakiza, ariko ntibiba bikurimo igihe cyose. Ariko bafite ingabire y'impano y'Imana, aho araye, aho aciye, iyo mpano yayikoresha. Izo nizo difference yo gukoresha iyo mpano, kuko hari abayifite mu kwizera. Iyo ugiye kuvuga ivugabutumwa, Bibiliya ivuga ngo dore ibimenyetso bizaherekeza cyangwa se bizajyana, bizabana hose. Ayo ni amatradiction atandukanye. Ibimenyetso bizakurikira, bizaherekeza, bizabana, bizajyana n'abizera, bazasengera abarwayi bakire. Iyo utangiye kujya kuvuga ubutumwa bw'Imana, iyo mpano y'Imana ikugenda inyuma kugira ngo nunabwiriza habe no gukiza indwara. Ibyo bikunze kubaho, ariko abantu benshi barabitinya kuko batabizi, batabyigishijwe. Ariko hari abandi bafite iyo mpano, abo bo aho aciye hose, yaba atagiye no kubwiriza, asanze n'umuntu arwaye yamusengera agakira. Uko niko bimeze. Hari ukugira impano, bamwe iba impano ni permana, naho iyo yo gukiza uhawe ni occasionnel, igihe runaka, igihe bibaye ngombwa. Urakoze, ndizera ko byumvishe. Nitwa Uwamahoro, ntuye Belgique. Ndabasaba munsengere baptême du Saint-Esprit, mvuge mu ndimi nzanabashe kuzisobanura. Ndabakunda. God bless you again. Urakoze cyane Uwamahoro. Urasaba kubatizwa mu Mwuka Wera no kuvuga mu ndimi nshya. Mu by'ukuri birashoboka ko waba waranabatijwe ariko utaramenye uko bazivugamo. Hari ukuntu ubwenge bwacu burwana n'umwuka w'Imana yatangira gukora muri twebwe, ukumva indimi ziraje, Satani akakubwira ati wait, iyo ni Satani, cyangwa se ibyo ni ibitekerezo byawe, cyangwa se ubwo ni ubwenge bwawe. Ariko iyo by faith, par la foi, wirekuye ukavuga, za ndimi ziraza. Hari n'abandi koko ibyo mvuga bitarabazaho, abakenewe gushyirwaho ibiganza kugira ngo bize. Rero Uwamahoro, sinzi kategori urimo, niba utinya kuzivuga ukekeranya wumva ko ari za Satani cyangwa se ari izawe wihimbiye cyangwa se iki, simbizi. Ariko niba ntazo uvuga, ndagusabira mu izina rya Yesu batizwe mu Mwuka Wera, kandi izo mpano zawe zize kuvuga mu ndimi no kuzisobanura. Nitwa Lameke asifiwe. Yesu ashimwe. Nashaka kubaza uko no participa muri voyage yo kujya Israeli mba Canada. Oh wow. Lameke asifiwe. Ndagira ngo twari twakweretse inimero abantu bagomba kureberaho. Wewe uri muri Canada uraza kureba kuri televiziyo cyangwa se kuri Facebook inimero wahamagara we, ubwo uragira please 250 cyangwa se 250 788 izo nimero urazandika kuri WhatsApp, cyangwa se wakoresha nanone plus 250 plus 250 mbabarire 788 Niba ukunze gukoresha WhatsApp, icyo gihe wabandikira, baraguha ibisobanuro. Baraguha biro yacu iri muri Canada no muri Amerika, majyaruguru ya Amerika yo twita Northern America. Baraguhuza n'ababishinzwe aho. Muri Canada turabafite ndetse no muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Lameke, ndizera ko tuzabana hariya muri Israel. Nitwa Eddie, sengera muri Zion Temple Gatenga.
nifuje kubasuhuza mbifuriza uburumbuke mu byo mukora byose, ndetse na televiziyo yacu itera imbere. Murakoze, Imana ibaho umugisha. Oh Eddie, thank you for your prayer. Merci pour ta prière monsieur. Urakoze kunsengera no gusengera Zion Temple no kutwifuriza ibyiza, televiziyo yacu kurumbuka, gutera imbere, kandi nanjye ubwanjye n'itorero mpagarariye. Urakoze cyane. Abo nibo navuga twarekeraho muri uyu mwanya kuko ni benshi no kuri za Facebook barahari, ariko reka tube aka kanya tugarukire aho ngaho, tuze gusengana namwe twihe Imana. Ibyo byifuzo byose mufite, ibyo byifuzo byose mwazanye imbere y'Imana, icyo nagusabaga nuko muri isaha y'agaciro ubitegura tugasengana nawe. Ndagira ngo ngusengere kandi nkwereke Imana. Uwiteka Mana ikomeye, Uwiteka Mana y'imbaraga, ndakwereka ibyifuzo byose byazanywe hano, ndakwereka ibyifuzo abana bawe mwami bazanye, ndakwereka abagabo abagore bari hano, abakobwa abahungu, abantu bose baremererewe mwami muri uyu mwanya n'ibibazo. Ndakwinginga papa kugira ngo dukorere neza, wigaragaze wigaragaze wigaragaze, igaragaze muri uyu mwanya, wigaragaze muri iri sengesho. Ndasengera abarwaye indwara zitandukanye. Mana, nzi ko wampaye impano yo gusengera abarwayi, nzi ko wampaye impano yo kwirukana abadayimoni. Ndagusaba ngo nkoresheje iyo mpano, nzi ko wampaye impano yo gukemura ibibazo bitandukanye, koresheje iyo mpano ikibazo mwene data afite, indwara arwaye, amadayimoni bateye uyu, ndasaba ngo mu izina rya Yesu byose bigende, byose birangire. Mana, kingura imiryango ku bana bawe, kingura imiryango uyu mwanya. Abarushe abaremererewe bose baje iwawe banduhurire Yesu, baruhure kuko wewe watwemereye ko uri depo abantu bazana ibibazo byabo, uri pubere basukamo imyanda yabo, uri robine mwami, uri shawa bamanukiramo bakoga imyanda yabo, uri igitanda baruhukiraho bananiwe, uri umutsima barya iyo bashonje, uri inkoni bitwaza iyo byananiranye, uri umucyo mu gihe cy'umwijima, uri igisubizo mwami, uri umwambaro twambara mu gihe cy'imbeho, uri n'umwambaro twambara mu gihe cy'izuba, uri byose kuri twebwe. Yesu, ndagusaba ngo ubikore muri uyu mwanya. Buri muntu wese ikibazo afite ucyumve ugikemure. Mana, abarwaje ubasange ku bitaro aho barwaje, ababo bavandimwe ubakoreho muri uyu mwanya, abarimo bankurikira bari mu bitaro muri uyu mwanya, ndasaba ko mu izina rya Yesu ubakoraho. Abarwaye muri hopitale muri uyu mwanya bakurikira televiziyo Authentique aho hari hose, mu izina rya Yesu ndasaba ngo ukuboko kwa Yesu kugukoreho muri uyu mwanya, ukire ube muzima. N'abandi bose barwaye bari mu bitanda byabo badashoboye mwami guhaguruka, bamugariye mu gitanda batavamo, abandi bafite imibiri irimo ibaboreraho kandi bahagaze, iyo mibiri ndasaba igitangaza cyawe kubazaho in the name of Jesus, mu izina rya Yesu. Iyo mibiri nikire, iyo mibiri nisubirane, niyo mizima, uko kubora ari kugende mu izina rya Yesu. Abandi barwaye indwara zitandukanye, kuzana amagara n'ibindi byose, ndasaba ngo bihagarare. Abafite ubwandu bw'amaraso nakire, abarwaye indwara y'isukari nihagarare, abarwaye umutima, abarwaye mwami kwiruka kw'amaraso, mu izina rya Yesu nibihagarare. Abarwaye mu mazuru sinizite, abarwaye mu matwe, abarwaye mu mutwe udakira igihe cyose uhora urwaye, ndasaba mu izina rya Yesu ribakire. Abafite ibibazo bitandukanye by'amafaranga byo muri banke, ubukene, gutezwa za camunara, ndabihagarika mu izina rya Yesu, bishyurire ukora igitangaza cyawe. Abakobwa bagumiwe batarongorwa, n'abahungu bagumiwe batarongora, mu izina rya Yesu ndasaba mwami gukora igitangaza cyawe. Bubake n'abubatse uyu munsi bagiye gutana, subizanya abo bantu mwami, umugore n'umugabo bongere biyunge, barera abana babo, ubazana amahoro. Abana bajya mu rumogi, abana bananiranye barara mu mabare, barara bazenguruka banywa ibiyobyabwenge n'ibiyoga, ndategetse mu izina rya Yesu iyo myuka nibare kure, bitonde bige, kuko nibo dufite ejo bazakurikira. Mana, ndasabira buri munyarwanda wese, ndasabira umunyamahanga wese, ndasabira umuntu wese ungurikiye kuri televiziyo, ikibazo afite cyose ndasaba ngo gikemure. Hari abafite inzozi, hari abafite za proje bagiye kugeraho, hari abagiye kubikoraho mwami, ariko akenshi iyo bagiye gukora kuri ibyo hazi ikintu kikababuza. Ndasaba ngo uyu munsi noneho ntibibe, icyo bazakoraho bazagikoreho, icyo barose bazakigereho, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ndagusaba data ngo bikoreho, kingura imiryango yakinzwe, kingura imiryango yakinzwe, bahuze n'abantu bakomeye, kingura imiryango, kora connection mwami yo hirya no hino, ubwiza bwawe bugaragare, bitangaza byawe bize. Mana, kingura umuryango wawe, abantu
abantu bawe Mana bongere bishimira ibyiza byawe n'ibitangaza byawe. Urakoze data, urakoze mwami kugiye kubikora. Ndasabira n'abafite ibyifuzo kujyana nanjye Israeli, ndasaba ngo bagiriye neza, tuzagende mu izina rya Yesu muri kwezi kwa gatanu itariki 16 kugeza ku itariki 26, iminsi 10 yose tutambagira kiriya gihugu wavukiyemo, wapfiriyemo, wazukiyemo, wazamukiyemo, uzagarukiramo, uzategekeramo, nabo bazakijemo data. Ndasaba Yesu ngo bitwumvire kandi bikore. Nuko ndasabira umugisha abantu bose, abanyarwanda bose, abarundi bose, abagande bose, abatanzania bose, abakenya bose, abaethiopia bose, abanyekongo bose. Ndasabira umugisha aba Nigeria, ndasabira umugisha aba Zambia, ndasabira umugisha ibihugu byose bya Afrika. Ndagushimira kuzo wakoze ejo bundi mwami, habaye hano mwami gusinya ibihugu by'abanyafrika bakemera mwami guhahirana nta bibazo. Urakoze ko wabikoze. Ndasabira mwami abategetsi bacu, abayobozi bacu batuyoboye, abayobozi batuyoboye mu Rwanda, abatuyoboye muri Afrika, abayobozi bose mwami bategetse Afrika ndetse nabo bakorana bose, ubaha umugisha. Afrika nongeye kuyisabira umugisha wawe, utugirire neza papa, wigaragaze kuri Imana yacu. Ndagushima ko wumva, ndagushima kusubiza, ndagushima gukora. Icyubahiro kibi cyawe ni mu izina rya Yesu Kristo mwami n'umukiza wacu. Amen. Amen. Murakoze cyane kuba mwabanye nanjye muri uyu mwanya w'isaha y'agaciro. Ndabashimira cyane kandi ndabifuriza umugoroba mwiza. Reka twongerane namwe tujyane kandi mu rugendo rwa Israeli nigo ndangirijeho muri aka kanya. Reka urebe uru rugendo tuzajyanamo nawe ejo bundi kuri ariya matariki. Ndangizanya nawe. Yesu ashimwe cyane bwoko bw'Imana. Umwaka w'ibihumbi 2018 mu kwezi kwa gatanu turabategurira urugendo rujya muri Israel. Uru rugendo rufite umwihariko kuko Israel iraba yujuje imyaka 70 ari igihugu. Ku itariki 14 z'ukwezi kwa gatanu umwaka w'igihumbi 1948 hareshye gusa imyaka 3 abisirayeli bavuye mu itsembatsemba bari bavuyemo Holocaust mu Budage ndetse no mu bindi bihugu bitandukanye by'isi nka Pologne, ariyo Poland ndetse no hirya no hino. Rero ni ikintu gikomeye cyane. Imyaka 70 ifite ikivuze muri Bibiliya. Imyaka 70 igihe cyose ku Bisirayeli yasobanuraga ikintu. Iyo tubona Yeremiya abahanurira ko bazaba mu mahanga i Babiloni, nanone yongeye kubabwira ko nyuma y'imyaka 70 bazagaruka bagataha iwabo, ko ari cyo gihe uburetwa buzarangira cyangwa se ubunyagano. Rero iyi myaka 70 ifite ikintu gikomeye cyane. Muri Israeli harimo ubusobanuro buhambaye. Ubusobanuro buhambaye rero ni ubusobanuro bugaragaza kubohoka cyangwa se kwinjira mu rundi rwego, kwimuka kwa icyo twita kwimuka mu cyongereza ni shift, cyangwa se kuva ahantu abantu bajya handi. Hari ukwimuka kw'amasezerano ya Israeli ariko kandi n'isi. Ikindi nanone gitangaje kandi kitari gisanzwe nuko kuri iyo tariki 14 z'ukwezi kwa gatanu ambasade ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika izimukira i Yerusalemu. Ibyo bifite icyo bivuze. Abo tuzajyana Israeli tuba turi kumwe muri icyo gihe muri ayo matariki, nzagerageza kubibasobanuriraho tugeze hariya. Mbere na mbere umunsi wacu wa mbere wo kugira aho tujya naho tureba, tuzaba turi i Tel Aviv, aho tuzajya kureba inzu ndangamurage aho Israeli yaboneye ubwigenge. Yarimo abasore bato kandi bakeya cyane bari biyemeje guhindura amateka no guhindura Palestine ikaba Israeli cyangwa se Cisjordanie. Abo basore bari barangajwe n'icyo gihe witwaga Ben Gurion, hanyuma baza guhabwa gukora mu buryo babonye ubwigenge bwabo. Aho rero tuzahatinda gatoya, tuhasengere, tunaganire, tubabwire n'amateka ahambaye ndetse cyane cyane n'icyo bisobanuye mu buryo bw'umwuka n'ibi bihe Israeli micamo n'isi yose. Urugendo rwacu naho ruzahera, hanyuma tuzenguruke rero Bibiliya yose duhereye mu isezerano rya kera dukomereza no mu isezerano rishya.
mu isezerano rya kera tuzareba ahantu hatandukanye. Tuzareba abisirayeli bava mu Giputa aho binjiriye ku nyanja itukura aho bita Eziyoni Giber ari mu bice bya Elate. Nanone tuzareba aho Hagari na Ishimayeli babaye mu butayu bw'Iparani igihe Aburahamu na Sara bari bamaze kubasenda. Ibyo bice byose tuzabicamo turebe Berisheba aho Aburahamu yabaye, aho yakoranye igihango na Abimeleki, aho niho Isaka yavukiye, aho niho nanone Yakobo na Esau bavukiye. Ibyo bice byose tuzabireba turebe ni Hebroni aho bahambwe, aho Yakobo yahambwe n'umugore we Leya, aho Aburahamu yahambwe na Sara, aho Isaka yahambwe na Rebeka. Ibyo bice by'Hebroni kera hitwaga Kiriyate Aruba igihe cy'Abakalebu igihe bahafashe. Ibyo bice byose tuzabireba, ubwo butayu bw'Iparani bw'Inisi, ndetse tuzareba no mu kibaya cya Ela aho Goliyati yarwaniye na Dawudi akamunesha akoresheje akabuye gato. Ibyo bice byose tuzabicamo ni Betshemesh aho isanduka ry'isezerano ryaciye, hanyuma bakarijyana rikajya gucumbika kwa Obediyedomu muri zamukira Isiyoni. Icyo gihe rero tuzinjira mu murwa w'Yerusalemu aho Aburahamu yahuye na Melikisedeki icyo gihe cya kera umwami w'i Salemu. Tuzahabona ahitwaga Iyebusi n'igihome Dawudi yahinduye akacyita Ikisiyoni. Munsi yaho aho iyo ukomeje ni Igihoni, aho ibice by'Igihoni ukamanuka nanone mu kibaya cya Kidroni aho Shemayi yambutse, ubuzima bwe bukaba burarangiye kuko Salomo yari yaramubwiye ngo nahambuka azagira ikibazo. Ikindi kintu gitangaje tuzabona urwibutso, umunara ukomeye Abusalomu yishiyeho, urwibutso rw'ubuzima bwe. Ibyo bice tuzabibona. Hanyuma mu isezerano rishya tuzakomeza tureba aho Yesu yaciye n'abigishwa be. Tuzaje Galilaya iyo bita y'abanyamahanga, tuzakomereza mu murwa we aho bita ngo ni umudugudu we ariho Kaperinaumu, aho niho hari ibiro nkuru ya Yesu cyangwa se headquarter kwa Petero na nyirabukwe aho bari batuye. Aho tuzakomeza tureba hitwa Itabga na ahantu Yesu yicaje abantu, abagore n'abagabo n'abana, akabagaburira 5,000 bigahaga batabariyemo abagore n'abana. Tuzakomeza nanone tubone aho Yesu yigishije abigishwa be rya jambo muri Matayo 5 rivuga ngo hahirwa. Tuzazamuka tujye ku rutare aho Yesu yabwiye abigishwa be ngo banyitande, bahita Paniyase cyangwa se Kaisariya ya Filipo. Muri ibyo bice tuzagerageza kubona impamvu Yesu yavuze ngo azubaka itorero aho imiryango y'ikuzimu itazashobora cyangwa itazanyeganyeza. Tuzacana Kaisariya Maritima aho Herode Antipa yaratuye, yakubiswe n'Imana agapfa akagwa hasi, murabyibuka. Aho nanone niho Paul yafungiwe imyaka 2. Aho ni naho Korneliyo yaratuye, Petero amubwira ubutumwa. Tuzaba tuvuye i Yopa, hanyuma dukomeza iyo nzira yose tujya i Kaisariya ya Maritima kwa Korneliyo, hahandi Petero yanyuze agiye kubwiriza ubutumwa. Cornelius avuye i Yopa kuzura Dorikasi, ndetse yabaga mu nzu ya Simoni w'umuhazi wari utuye iruhande rw'inyanja. Aho nyine tuzahabona n'icyambu Yona yahungiyemo agita Rushishi, urufi rukamugarura rukamusubiza i Ninewi muri Irake ya none. Aho niho Yona yagiye kuvuga ubutumwa igihe cye. Bibiliya tuzagerageza kwizenguruka, mbabwiye ku ncamake, mbabikiye aho bita Igolgota, aho tuzabona umwami wacu Yesu Kristo yabambiwe, iruhande rwe hari imva. Iyo mva na niyo munsi irarangaye. Yesu ni muzima. Uzabureba hakurya yawe umusozi wa Elayono, ndetse no kuri cya gikuta kireba iburengerazuba aho ubwiza bw'Imana bwari buri isanduku y'isezerano, aho ryabaga mu nzu nini muri rwa rusengero rwa Salomo. Ariko wibuke ko
tuzaba twakiye i Getsemani, aho intimba zacu zose n'imibabaro yacu yose tuzayisiga. Muri make ibyo bice tuzagerageza kubicamo n'ibindi ntavuze byose, ariko aho hose tuzagenda tuhakandagiza ibirenge byacu kandi tuhasengera. Imana ibaha umugisha, Imana ibagiriye neza, kandi Imana ibafashe. Karibu mu rugendo rwacu, Imana ibakomeza.